Yesu Kristo ashimwe, ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Uyu munsi tugeze ku munsi wa 52 dusoma Bibiliya, turi mu gitabo cy'abacamanza. Tugiye gusoma igice cya 6. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Titire yaho iravuga ngo Abisiraheli baneshwa n'Abamidiyani, Uwiteka ababwira impamvu. Abisiraheli bakora ibyangwa n'Uwiteka, Uwiteka bahana mu maboko y'Abamidiyani imyaka 7. Nuko Abamidiyani banesha Abisiraheli, batera Abisiraheli gushaka aho kwihisha mu bihanamanga byo mu misozi no mu mavumo no mu bihome. Kandi Abisiraheli barangizaga kubiba, Abamidiyani bakazamukana n'Abamaleki n'ab'iburasirazuba bakabatera, bakagandikayo, bagasiribanganya imyaka yabo ukageza i Gaza, ntibabasigire na ruminja n'aho yaba intama cyangwa inka cyangwa indogobe mu Bisiraheli. Bazamukanaga n'amatungo yabo n'amahema yabo basa n'amarumbo y'inzige. Ubwabo n'ingamiya zabo ntibyagiraga umubare, bazanwaga no kurimbura icyo gihugu. Nuko Abisiraheli bariheba cyane kubw'Abamidiyani, baherako batakambira Uwiteka. Icyo gihe Abisiraheli batakambiye Uwiteka kubw'Abamidiyani, Uwiteka batumaho umuhanuzi arababwira ati, Uwiteka Imana y'Abisiraheli ivuze iti, nabakuye muri Egiputa no mu nzu y'uburetwa, nuko mbakiza amaboko y'Abanyegiputa n'amaboko y'ababarenganyaga bose, mbirukana imbere yanyu, mbaha igihugu cyabo. Ndababwira nti, ndi Uwiteka Imana yanyu, mwe kubaha imana z'Abamori bene iki gihugu murimo, ariko mwanga kunyumvira. Nuko marayika w'Uwiteka araza yicara munsi y'igiti cy'umwera cyari muri Ofura kwa Yowasi w'Umwabiyezeri. Umuhungu we Gideyoni yasekuraga ingano mu muvure bengeramo vino ngo azihishe Abamidiyani. Marayika w'Uwiteka aramubonekera aramubwira ati, Uwiteka ari kumwe nawe, wa munyembaraga we, ugira n'ubutwari. Gideyoni aramusubiza ati, Mutware, niba Uwiteka ari kumwe natwe, ni iki gituma ibyo byose bitubaho? N'imirimo ye yose itangaza iri he, iyo ba sogokuruza batubwiye ngo Uwiteka niwe wadukuye muri Egiputa? Ariko noneho Uwiteka yaradutaye, yatugabije Abamidiyani. Nuko Uwiteka aramwitegereza aramubwira ati, genda uko izo mbaraga zawe zingana, ukize Abisiraheli amaboko y'Abamidiyani, si njye ugutumye? Gideyoni aramusubiza ati, ariko Uwiteka, Abisiraheli nabakirisha iki? Iwacu ko turi aboroheje mu muryango wa Manase, nkaba ndi umuhererezi mu nzu ya data yose. Uwiteka aramubwira ati, ni ukuri nzabana nawe, kandi uzanesha Abamidiyani nk'unesha umuntu umwe. Gideyoni aramusubiza ati, niba mpiriwe mu maso yawe, nyereka ikimenyetso kimpamiriza ko ari wowe tuvuganye. Gideyoni arongera aravuga ati, ndakwinginze ntuve aha, kugeza aho ndi bugarukire nkuzaniye ituro nkarishyira imbere yawe. Marayika aramusubiza ati, ndaguma aha kugeza aho uri bugarukire. Gideyoni ajya iwe, abaga umwana w'ihene, akora n'udutsima tudasembuye twa efa y'ifu, inyama azishyira mu cyibo, umufa wazo awusuka mu rwabya, abimusangisha munsi y'igiti cy'umwera aramuhereza. Maze marayika w'Imana aramubwira ati, enda iyi nyama n'utwo dutsima ubishyire hejuru y'iki gitare, usukeho n'umufa wazo. Nuko abigenza atyo. Nyuma marayika w'Uwiteka atunga ipfundo ry'inkoni yari yitwaje, arikoza ku nyama n'utwo dutsima. Uwo mwanya umuriro uva mu gitare utwika izo nyama n'utwo dutsima. Nuko marayika w'Uwiteka aramubwira ati, aramubura, ntiyongera kuboneka imbere ye. Maze Gideyoni amenye ko ari marayika w'Uwiteka aravuga ati, ni ishyano Mwami Imana, kuko mbonye mu maso ha marayika w'Uwiteka turebanye. Nuko Uwiteka aramubwira ati, humura witinya ntupfa. Gideyoni aherako yubakira Uwiteka igicaniro aho ngaho, acyita Yehova Shalomu, kiracyahari
kiracyari ku musozi Ofura w'Abiyezeri na bugingo n'ubu. Gideyoni asenya igicaniro cya Bali. Nuko ijoro ry'uwo munsi Uwiteka aramubwira ati, enda imfizi ya so ntoya wende n'indi ya kabiri imaze imyaka 7, maze usandaze igicaniro so yubakiye Bali, uteme Ashera iri hafi yacyo, maze wubakire Uwiteka Imana yawe igicaniro ku kanunga kubatsweho igihome, ubyitondeye, kandi wende imfizi ya kabiri uyitambeho igitambo cyoswa, ucyokesha inkwi za Ashera uri buteme. Nuko Gideyoni ajyana abagabo 10 bo mu bagaragu be, abigenza nk'uko Uwiteka yamutegetse. Ariko yabikoze nijoro, ntiyatinyutse kubikora ku manywa, kuko yatinyaga abo mu muryango wa se n'abatuye muri uwo mudugudu. Bukeye bwaho abo muri uwo mudugudu babyutse mu gitondo kare, basanga igicaniro cya Bali gisandaye na Ashera yari hafi yacyo yaguye, n'imfizi ya kabiri yatambwe hejuru y'igicaniro cyubatswe muri iryo joro. Barabazanya bati, ninde wakoze ibi? Barabaririza bamenya ko ari Gideyoni mwene Yowasi wabikoze. Nuko abo muri uwo mudugudu babwira Yowasi bati, sohora umuhungu wawe apfe, kuko yasandaje igicaniro cya Bali, atema Ashera yari hafi yacyo. Yowasi asubiza abamuhagurukiye bose ati, murashaka kuburanira Bali cyangwa murashaka kumukiza? Ati, ushaka kumuburanira bamwice hakiri kare. Niba ari Imana niyiburanire, kuko basandaje igicaniro cyayo. Cyo cyatumye uwo munsi Yowasi yita Gideyoni Yerubali, avuga ati, Bali nimurege, kuko yasandaje igicaniro cyayo. Gideyoni asaba umuhamya ngo amenye ko ari we Imana itoranije gukiza Abisiraheli. Abamidiyani bose n'Abamaleki n'ab'iburasirazuba bateranira hamwe, barambuka bagandika mu kibaya cy'Yezerēli. Imana iha Gideyoni ku mwuka wayo, aherako avuza ikondera. Ababiyezeri bateranyirizwa aho ari. Atuma impuruza mu gihugu cya Manase cyose, nabo bateranira aho ari. Atuma izindi mu Basheri no mu Bazebuluni no mu Banafutali, barazamuka ngo bahure. Gideyoni abwira Imana ati, niba uzakirisha Abisiraheli ukuboko kwanjye nk'uko wavuze, dore ngiye kurambika ubwoya bw'intama ku mbuga, ninsanga ikime gitonze ku bwoya gusa, ahandi hose habukikije humye, nzamenyeraho yuko ushaka gukirisha Abisiraheli bawe ukuboko kwanjye nk'uko wavuze. Nuko biba bityo. Gideyoni azindutse mu gitondo kare, asanga bwanese, arabukamura, avanamo amazi y'ikime, yuzura imbeshyi. Gideyoni arongera abwira Imana ati, ntundakarire, mvuge rimwe gusa, ndakwinginze, nongere ngeragereshe ubu bwoya. Noneho ubutaka bwose bunetswe n'ikime, ariko ubwoya aba ari bwo busigara bwumye. Nuko Imana ibigenza ityo. Muri iryo joro ubwoya bwonyine burakakara, ubutaka bwose buratota. Igice cya 7. Yerubali ari we Gideyoni n'abantu bose bari kumwe nawe bazinduka mu gitondo kare, bajya kugandika ku isoko ya Harodi, kandi ingando z'Abamidiyani zari kasikazi yaho mu kibaya giteganye n'umusozi Mori. Nuko Uwiteka abwira Gideyoni ati, abantu muri kumwe bakabije kuba benshi, nicyo gituma ntemera gutanga Abamidiyani mu maboko yanyu, kugira ngo Abisiraheli batanyirariraho bati, amaboko yacu niyo yadukijije. None genda ujye imbere y'ingabo urangurure uti, utinya wese muri mwe agahinda umushyitsi, nave ku musozi Galeyadi atahe. Nuko abantu inzovu 2 n'ibihumbi 2 barataha, hasigara inzovu imwe. Uwiteka aherako abwira Gideyoni ati, abantu baracyakabije kuba benshi, manukana nabo mujye ku mugezi mbakugeragerezeyo. Nuko uwo ndi bukubwire ko ari we mujyana aba ari we mujyana, kandi uwo ndi bukubwire nti ntimujyane ntagende. Nuko amanukana n'abo bantu bajya ku mugezi. Uwiteka abwira Gideyoni ati, umuntu wese uri buja bagize amazi ururimi nk'imbwa,
umushyire ukwe, kandi uri bunywe apfukamye umushyire ukwe. Umubare w'abanywesheje amashyi uba 300, ariko abandi bose banyoye bapfukamye. Uwiteka abwira Gideyoni ati, abantu 300 banywesheje amashyi nibo nzabakirisha, kuko nkugabije Abamidiyani. Nuko abandi bose nibasubira iwabo. Abo 300 benda impamba za bagenzi babo n'amakondera, maze Gideyoni yohereza Abisiraheli bandi bose mu mahema yabo, ariko we asigarana n'abo 300, kandi urugerero rw'Abamidiyani rwari hepfo ye mu kibaya. Imana igira Gideyoni inama y'uko bazarwana. Ijoro ry'uwo munsi Uwiteka aramubwira ati, haguruka umanuke ujye mu rugerero rwabo, kuko mbakugabije. Kandi niba utinya kumanuka, jyana n'umugaragu wawe Pura muri urwo rugerero, wumve ibyo bavuga, uhereko ugira imbaraga. Nuko manuka ujye mu rugerero. Amanukana n'umugaragu we Pura, bagera mu ngabo za mbere zari zirinze urugerero. Abamidiyani n'Abameleki n'ab'iburasirazuba bari bararaye mu kibaya basa n'irumbo ry'inzige, n'ingamiya zabo zitabarika bingana n'umusenyi wo mu kibaya cy'inyanja. Nuko Gideyoni agezeyo, yumva umuntu arotorera mugenzi we ati, umva ye, narose inzozi, mbona irobi rya sayire ritembagara mu rugerero rw'Abamidiyani, ryikubita ku ihema, iryo hema riherako rigwa rigaramye. Mugenzi we aramusubiza ati, nta kindi, iyo ni inkota ya Gideyoni mwene Yowasi, umugabo wo mu Bisiraheli. Imana yamugabije Abamidiyani n'ingabo zabo zose. Nuko Gideyoni yumvise izo nzozi nuko zisobanuwe, ashima Imana, asubira mu ngando y'Abisiraheli, arababwira ati, nimuhaguruke kuko ingabo z'Abamidiyani Uwiteka yazitugabije. Nuko abo bagabo uko ari 300 abagabanyamo imitwe 3, umuntu wese amuha ikondera n'ikibindi kirimo ubusa, bashyiramo urumuri. Arababwira ati, mundebereho uko ngira namwe abe ariko mugira. Ningera ku ngabo za mbere, munyitegererezeho, ibyo mubona ngira abe ariko mugira namwe. Nuko nimvuza ikondera n'abo turi kumwe, namwe muhereko muvuze amakondera mu mpande zose z'urugerero, muvuge muti, kubw'Uwiteka na Gideyoni. Abamidiyani batatana. Nuko Gideyoni n'abantu 100 bari kumwe bagera mu ngabo za mbere mu kavamashyiga, bari bagejeje igihe abarinzi bahinda abandi. Baherako bavuza amakondera, bamenagura ibibindi bari bafite mu ntoki. Nuko iyo mitwe 3 ivugiriza icyarimwe amakondera, bamenagura ibibindi, bazunguza imuri n'ukuboko kw'ibumoso, bafashe amakondera mu kuboko kw'iburyo, bayavuza barangurura bati, inkota y'Uwiteka na Gideyoni. Umuntu wese ahagarara aho ageze, bakubye urugerero rw'Abamidiyani. Ingabo zabo zose zicikamo igikuba, ziravurungana zirahunga. Nuko abo bantu 300 bakomeza kuvuza amakondera. Uwiteka atera Abamidiyani gusubiranamo, bicanya inkota. Nuko ingabo zisigaye zirahunga zigera i Betishita, ku nzira ijya i Zerera, no mu rugabano rwa Abeli Mehora hateganye n'Itabati. Abisiraheli bo mu Bunafutali n'abo mu Bwasheri n'abo mu Manase bose bateranira hamwe bakurikira Abamidiyani. Kandi Gideyoni atuma impuruza mu gihugu cyose cy'imisozi ya Efurayimu, kubabwira ngo bamanuke batere Abamidiyani, babatangirire ku ruzi Yorodani kugeza i Betibara. Nuko Abefurayimu bose baraterana, babategera ku ruzi Yorodani kugeza i Betibara, bafata abatware 2 b'Abamidiyani, Orebu na Zebu. Orebu bamwicira ku gitare cya Orebu, Zebu bamwicira mu rwengero rwa vino rwa Zebu. Bakurikira Abamidiyani, maze bazanira Gideyoni igihanga cya Orebu n'icya Zebu hakurya ya Yorodani. Igice cya 8. Titire yawe iravuga ngo, Abefurayimu
batonganya Gideyoni abasubizanya ineza. Abefurayimu baramubaza bati, ni iki cyatumye utaduhuruza ugiye kurwana n'Abamidiyani? Waduketse iki? Baramutonganya cyane. Nawe arababaza ati, nakoze iki gihwanye n'ibyanyu? Mbese impumbano z'imizabibu y'Abefurayimu zirusha umwengo wose w'Ababiyezeri kuryoha? Kandi abatware b'Imidiyani, Orebu na Zebu, Uwiteka yarababagabije. Mbese mbarushije iki mu byo mwakoze? Amaze kuvuga atyo, umujinya bari bamufitiye uracogora. Nuko Gideyoni ageze kuri Yorodani, yambukana n'ingabo ze 300 zari kumwe nawe baguye isari. Ariko rero bakomeza gukurikirana Abamidiyani. Ageze i Sukoti abwira abaho ati, ndabinginze mumfungurire abantu twazanye kuko baguye isari, kandi turacyakurikiranye abami b'Imidiyani, Zeba na Salumuna. Abatware b'i Sukoti baramusubiza bati, mbese Zeba na Salumuna ubwo urabafite tukabona gufungurira ingabo zawe? Gideyoni aravuga ati, Uwiteka namara kungabiza Zeba na Salumuna, nzaza ntanyagurisha imibiri yanyu amahwa yo mu ishyamba n'imifatangwe. Maze Gideyoni avayo ajya i Penuweli, n'abaho ababwira bene ibyo. Nabo bamusubiza nk'uko ab'i Sukoti bamushubije. Nuko abwira ab'i Penuweli ati, ningaruka amahoro nzamenagura uyu munara. Gideyoni yica Zeba na Salumuna. Kandi Zeba na Salumuna bari Karikori n'ingabo zabo zacitse ku icumu zo mu ngabo zose z'Iburasirazuba. Bose bari abantu nk'inzovu imwe n'ibihumbi 5, kuko abaguye ku rugamba bose bitwaje inkota bari 1,000 n'inzovu 2. Maze Gideyoni azamukana mu nzira ijya mu mahema iburasirazuba bw'Inoba iyo Gibeha, anesha izo ngabo kuko zari ziraye. Nuko Zeba na Salumuna barahunga, ariko arabakurikirana afata abo bami b'Imidiyani, Zeba na Salumuna, atatanya ingabo zabo zose. Gideyoni mwene Yowasi agarukira ku musozi w'Heresi aratabaruka. Ahura n'umusore wo mu b'i Sukoti, aramufata amubaza iby'iwabo. Nawe amwandikira amazina y'abatware b'i Sukoti n'ibisonga byabo bose, baba 77. Ageze mu b'i Sukoti arababwira ati, nimurebe Zeba na Salumuna mwari mukinca umugani ngo, mbese Zeba na Salumuna ubwo urabafite tukabona gufungurira abantu bawe barushye? Nuko ajyana abatware bo muri uwo mudugudu, aca amahwa yo mu ishyamba n'imifatangwe, abizitagurisha ab'i Sukoti. Maze asenya wa munara w'i Penuweli, yica abantu bo muri uwo mudugudu. Aherako abaza Zeba na Salumuna ati, mbese abantu mwiciye i Tabora basaga bate? Baramusubiza bati, basaga nawe. Umuntu wese muri bo yasaga n'umwana w'umwami. Arababwira ati, bari abavandimwe ndetse ni bene mama. Mbarahiye Uwiteka uhoraho, iyaba mwarabakijije sinajyaga kubica. Nuko abwira imfura ye Yeteri ati, haguruka ubice. Ariko uwo musore atinya gukura inkota ye kuko yari akiri muto. Nuko Zeba na Salumuna baravuga bati, haguruka utwiyicire ubwawe, kuko uko umuntu ari ariko imbaraga ze zingana. Gideyoni aherako arahaguruka, yica Zeba na Salumuna, yambura ingamiya zabo ibirezi byari ku majosi yazo. Gideyoni yanga kwimikwa. Maze Abisiraheli babwira Gideyoni bati, noneho ututegeke wowe ubwawe, uzaturaga umwana wawe n'umwuzukuru wawe, kuko wadukijije Abamidiyani. Gideyoni arabasubiza ati, sinemeye kubategeka, n'umuhungu wanjye ntabwo azabategeka, ahubwo Uwiteka niwe uzabategeka. Maze arababwira ati, hariho icyo mbasaba. Umuntu wese muri mwe ampa impeta zo ku matwi z'iminyago mwazanye. Abamidiyani bambaraga impeta z'izahabu ku matwi yabo, kuko bari Abishimayeli.
Baramusubiza bati turaziguhera ineza. Nuko basasa umwenda bazirundaho, umuntu wese azanye impeta zo ku matwi z'iminyago, kandi kuremera kw'izo mpeta z'izahabu yabasabye kwari shekeli 1,700 z'izahabu, udashyizeho ibirezi n'imishunzi n'imyambaro y'imihengeri abami b'Imidiyani bambaraga, kandi udashyizeho imisibo yo ku majosi y'ingamiya zabo. Maze Gideyoni abikoresha umwambaro witwa efodi, awushyira mu mudugudu we witwa Ofura. Nuko Abisirayeli bose bakajya baza kuramya bakawurarikira, ubera Gideyoni umutego n'abo mu nzu ye. Hanyuma Abamidiyani bacogozwa n'Abisirayeli, ntibongera kubyutsa umutwe. Mu gihe cya Gideyoni igihugu gihabwa ihumure, kimara imyaka 40. Yerubali mwene Yowasi arataha aguma iwe. Gideyoni uwo abyara abahungu 70, kuko yari afite abagore benshi, kandi yari afite inshoreke Ishekemu, nayo ayibyaraho umwana w'umuhungu amwita Abimeleki. Maze Gideyoni mwene Yowasi apfa ageze mu zabukuru, bamuhamba mu mva ya se Yowasi kuri Ofura ha bene Abiyezeri. Abisiraheli basubira inyuma Gideyoni amaze gupfa. Nuko Gideyoni amaze gupfa, uwo mwanya Abisiraheli bahindukirira Bali barabararikira, kandi Bali Beriti bayigira imana yabo. Ntibaba bakibuka Uwiteka Imana yabo, yabakijije amaboko y'ababisha babo babagotaga bose, kandi ntibagirira neza inzu ya Yerubali ari we Gideyoni nk'uko yagiriraga neza Abisiraheli. Igice cya 9. Titire yaho iravuga ngo Abimeleki yica bene se bose, Yotamu wenyine ararokoka. Abimeleki mwene Yerubali ajya i Shekemu kwa ba nyirarume, avugana nabo mu rugo rwa sekuru ubyara nyina, arababwira ati ndabinginze mumbarize ab'i Shekemu bose muti icyabamerera neza nuko mwatwarwa n'abahungu ba Yerubali bose uko ari 70, cyangwa nuko mwatwarwa n'umwe. Kandi mwibuke ko ndi amaraso yanyu kandi ndi ubura bwanyu. Ba nyirarume bamuvugira ayo magambo yose imbere y'ab'i Shekemu bose. Ab'i Shekemu bumva bemeye gukurikira Abimeleki, baravuga bati koko ni mwishywa wacu. Nuko bamuha ibice by'ifeza 70 bakuye mu ndaro ya Baribereti. Abimeleki abigurira abantu b'ingunguzi bakubagana, baramukurikira. Ajya kwa se kuri Ofura, asanga bene se bateraniyeyo, ari bo bene Yerubali bose uko ari 70, abicira ku gitare. Ariko Yotamu umuhererezi wa Yerubali ararokoka, kuko yari yihishe. Yotamu abacira umugani w'umwami w'ibiti. Nuko abagabo bose b'i Shekemu bateranira hamwe n'ab'inzu ya Milo bose, barahaguruka bimikira Abimeleki i Shekemu munsi y'igiti cy'umwera cyari cyateweho. Rubanda babibwira Yotamu, aragenda ahagarara mu mpinga y'umusozi w'i Gerizimu, arabakomera n'ijwi rirenga, aravuga ati yemwe ab'i Shekemu mwe, nimunyumve Imana nayo ibumve. Kera ibiti byari bigiye kwiyimikamo umwami ngo abitegeke, byinginga igiti cy'umwelayo biti ujye udutegeka. Ariko umwelayo urabibaza uti mbese narekeshwa amavuta yanjye akoreshwa ibyo kubaha Imana n'abantu, no kujya mpungabanira hirya no hino hejuru y'ibiti? Maze ibiti byinginga umutini biti ngwino udutegeke. Ariko umutini urabibaza uti mbese narekeshwa uburyohe bwanjye n'imbuto zanjye nziza, no kujya mpungabanira hirya no hino hejuru y'ibiti? Maze ibiti byinginga umuzabibu biti ngwino udutegeke. Umuzabibu urabibaza uti mbese narekeshwa vino yanjye inezeza Imana n'abantu,
no kujya mpumuganira hirya no hino hejuru y'ibiti. Ibiti byose biherako byinginga umufatangwe biti ngwino udutegeke. Umufatangwe usubiza ibiti uti ubwo mushaka kunyimika ngo mbe umwami wanyu nyakuri, muze mwiringire igicucu cyanjye. Niba bitari iby'ukuri, umuriro uzava mu mufatangwe umareho imyerezi y'i Lebanoni. Yotamu yongera kubabaza ati mbese mwakoze iby'ukuri mwakiranutse ko mwimitse Abimeleki? Mwagiriye neza Yerubali n'abo mu nzu ye, mwamukoreye nk'uko yari akwiriye gukorerwa. Data yabarwaniraga ahaza amagara ye, akabakiza amaboko y'Abamidiyani. None mwahagurukiye inzu ya data, abahungu be 70 mwabiciye ku gitare, mwimika Abimeleki umwana w'umuja we kugira ngo abe umwami w'ab'i Shekemu, kuko ari mwene wanyu. Niba ubu mukoreye Yerubali n'ab'inzu ye iby'ukuri n'ibyo gukiranuka, nuko nimunezerwe, Abimeleki nawe abanezererwe. Ariko niba atari ko biri, umuriro uve kwa Abimeleki urimbura ab'i Shekemu n'ab'inzu ya Milo, kandi umuriro uve muri Shekemu no mu b'inzu ya Milo urimbura Abimeleki. Nuko Yotamu arirukanka arahunga Agiberi agumayo, kuko yatinyaga Abimeleki mwene se. Imana yitura Abimeleki n'ab'i Shekemu inabi bagiriye bene Yerubali. Abimeleki amara imyaka 3 ari we mutegeka w'Abisiraheli. Nuko Imana itegeka umwuka uyobya kujya uteranya Abimeleki n'ab'i Shekemu. Ab'i Shekemu baherako bagambanira Abimeleki kugira ngo urugomo bagiriye bene Yerubali 70 n'amaraso yabo bijye kuri Abimeleki mwene se we wabishe. No ku b'i Shekemu bamutije amaboko kwica bene se. Nuko ab'i Shekemu bashyiraho abantu bo kumwubikira mu mpinga z'imisozi, kandi bahambura abagenzi benshi banyura muri iyo nzira, maze babiregera Abimeleki. Nuko Gari mwene Bedi azana na bene se bajya i Shekemu. Ab'i Shekemu baherako baramwiringira. Bukeye bajya mu mirima basarura inzabibu zabo, barazivunga, barishima cyane, binjira mu ngoro y'ikigirwamana cyabo, bararya baranywa, baherako bavuma Abimeleki. Nuko Gari mwene Bedi aravuga ati Abimeleki ninde, kandi Shekemu ninde, icyatuma tumukorera? Si we w'umwene Yerubali, na Zebuli si we umutwarira? Nuko nimukorere Hamori se wa Shekemu. Ariko ni iki gituma dukorera Abimeleki? Icyampa akaba ari jye ubategeka, nakuraho Abimeleki. Nabwira Abimeleki nti ongeza ingabo zawe usohoke. Zebuli umutware w'umudugudu yumvise amagambo ya Gari mwene Bedi ararakara cyane. Atuma intumwa kwa Abimeleki rwihishwa ati Gari mwene Bedi na bene se baje i Shekemu, kandi barakugandishiriza umusozi. None hagurukana n'abantu muri kumwe, muze nijoro mwubikirire mu mirima. Ariko ejo mu gitondo kare izuba rirashe, muzahaguruke musakize umudugudu. Nuko Gari n'abo bari kumwe nibaza kukurwanya, uzabone kubagirira uko ushoboye. Nuko Abimeleki arahagurukana n'ingabo ze zose zari kumwe nawe, bagenda nijoro bubikirira i Shekemu bigabanijemo imitwe 4. Maze Gari mwene Bedi arasohoka ahagarara imbere y'irembo ry'umudugudu. Abimeleki nabo bari kumwe bahaguruka mu gico. Nuko Gari ababonye abwira Zebuli ati dore bariya abantu bamanuka mu mpinga z'imisozi. Zebuli aramusubiza ati ubonye ibicucu by'imisozi ukagira ngo ni abantu. Ariko Gari yongera kuvuga ati dore hariho abantu baturutse mu mabanga, kandi umutwe umwe uturutse mu nzira yo kumwera w'abapfumu. Zebuli aherako aramubwira ati kwa kwirarira kwawe kurihe? Kuko wavuze uti Abimeleki ninde, bigatuma tumukorera. Bariya si ba bantu mwasuzuguraga, none ngaho sohoka urwane nabo. Nuko Gari arangaza imbere y'ingabo z'i Shekemu ajya kurwana na Abimeleki.
Abimeleki aramwirukana aramuhunga, hakomereka benshi inzira yose kugeza no ku irembo mu muharuro. Abimeleki aguma kuri Aruma, maze Zebuli yirukana Gari na bene se kugira ngo batongera gutura i Shekemu. Nuko bukeye bwaho abantu bajya mu mirima. Abimeleki arabibwirwa, aherako ajyana ingabo ze azicamo imitwe 3 bubikirira mu mirima. Nuko arungurutse abona abantu bava mu ngo babahagurukiramo barabica, maze Abimeleki n'abo muri ya mitwe bari kumwe baravuduka bahagarara ku irembo ry'umudugudu. Nuko imitwe 2 yo muri iyo mitwe iturumbukira ku bantu bose bagiye mu misozi barabica. Maze Abimeleki yiriza uwo munsi arwanya umusozi, yica bene wo arawuhindura, maze asenya umudugudu awunyanyagizamo umunyu. Nuko abantu bose bo mu munara w'i Shekemu bumvise ibyo, banyegera mu nzu yo hasi munsi y'indaro ya Eliberiti, babwira Abimeleki yuko abantu bose bo mu munara w'i Shekemu bateranye. Nuko Abimeleki azamukana umusozi Salumoni n'abantu bari kumwe bose, maze Abimeleki yenda intorezo, atema ishami ry'igiti arariterura, ariterera ku rutugu, abwira abari kumwe nawe ati, nimutebuke, uko mubona nkoze abe ariko mukora namwe. Nuko umuntu wese muri bo atema ishami ry'igiti, bakurikira Abimeleki, barayarunda kuri ya nzu bayibatwikiramo. Nuko abantu bo mu munara w'i Shekemu bapfuye, abagabo n'abagore, umubare wabo bari nk'igihumbi. Abimeleki aherako agitebesa agandikayo arahatsinda. Ariko muri uwo mudugudu harimo umunara ukomeye, niho abantu bose b'uwo mudugudu bahungiye, abagabo n'abagore. Barikingirana burira hejuru y'uwo munara. Abimeleki ajya kuri uwo munara arawusakiza, yegera urugi rwawo ngo arutwike. Nuko umugore wo muri bo atera Abimeleki ingasire mu gahanga arakamena. Uwo mwanya Abimeleki ahamagara umusore umutwaje intwari ati, kura inkota yawe unyice, hatagira uvuga yuko nishwe n'umugore. Uwo musore aramusogota arapfa. Abantu ba Isiraheli babonye yuko Abimeleki apfuye barataha, umuntu wese ajya iwe. Uko niko Imana yituye Abimeleki nabi yagiriye se ubwo yicaga bene se 70, kandi nabi yose y'ab'i Shekemu Imana irayibitura. Kandi umuvumo wa Yotamu mwene Yerubali ubageraho. Abisiraheli bongera gucumura ku Uwiteka. Hanyuma ya Abimeleki, Tora mwene Puwa mwene Dodo wo mu muryango wa Isakari arahaguruka gukiza Abisiraheli. Yari atuye i Shamiri mu gihugu cy'imisozi miremire ya Efurayimu. Amara imyaka 23 ari umucamanza mu Bisiraheli, aherako arapfa bamuhamba i Shamiri. Hanyuma ye hahaguruka Yayiri w'umunyagaleyadi, amara imyaka 22 ari umucamanza w'Abisiraheli. Kandi yari afite abahungu 30 bagendera ku byana by'indogobe 30, kandi batwaraga imidugudu 30 iri mu gihugu cya Galeyadi, yitwaga Havotiyayiri, n'ubu niko cyitwa. Nuko Yayiri arapfa bamuhamba i Kamoni. Ariko Abisiraheli bongera gukora ibyangwa n'Uwiteka, bakorera Bali na Ashitaroti n'imana z'i Siriya, n'imana z'i Sidoni, n'imana z'i Mowabu, n'imana z'Abamori, n'imana z'Abafilisitiya. Biri muri Uwiteka ntibongera kumukorera. Uwiteka niko kurakarira Abisiraheli uburakari bwaka nk'umuriro, abahana mu maboko y'Abafilisitiya no mu y'Abamoni. Muri uwo mwaka baburabuza Abisiraheli barabahata, bamara imyaka 18 bagirira nabi Abisiraheli bose bo hakurya ya Yorodani mu gihugu cy'Abamori i Galeyadi. Hanyuma Abamoni bambuka Yorodani kurwanya Abayuda n'Ababenyamini n'ab'inzu ya Efurayimu. Nuko Abisiraheli bariheba cyane. Abisiraheli baherako batakambira Uwiteka, baravuga bati, twagucumuyeho kuko twakwimuye uri Imana yacu tugakorera za Bali. Uwiteka abaza Abisiraheli ati, sinjye
wabakijije abanyegiputa n'abamoni n'abafilisitiya, kandi abasidoni n'abameleki n'abanyamowani babahataga mukantakambira mbakiza amaboko yabo. Ariko ubwo mwanyimuye mugakorera izindi mana, sinzongera kubakiza ukundi. Nimugende mutakambira imana mwitoranirije, abe arizo zibabirengera mu gihe cy'ubwihebe bwanyu. Abisiraheli batakira Uwiteka bati, twaracumuye koko, noneho utwigirire uko ushaka, ariko turakwinginze utwikirize kuri iki gihe gusa. Baherako bakura ibigirwamana by'abanyamahanga hagati muri bo, bakorera Uwiteka. Uwiteka nawe agira ishavu ry'imibabaro y'Abisiraheli. Abamoni baraterana bagandika i Galeyadi, Abisiraheli nabo baraterana bagandika i Misipa. Nuko abatware b'i Galeyadi barabazanya bati, mbese umugabo muri mwe uzabanza kurwana n'Abamoni n'indi? Uwo ari we wese azahabwa ubutware mu Banyagaleyadi. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Rero dushoje igice cya 10 cyo mu gitabo cy'Abacamanza, tuzakomeza ejo n'igice cya 11.